Basaze, I wanna do like I did before. Ibaze ko ibyo nkora bibafasha, icyo nzi cyo nzakora bazaba bafana, yeah. Bazaba bafana kanyirobeje muri muzika. Amazi ngo naho wagera uri toto. Gusa ndi toto kuri face ano, diyanga muri mind, nubwo ndi umwana muri iyi njyana, nzanaba umwami muri iyi njyana, ja muri iyi njyana, yeah. Injira ndi mano, Imana nayo iramfasha, manuka like a boss, abantu bose barabikunda, batuye umwana kurera imbere Shoni DNA umwange yangwa. Yes, nk'uko mubimenye turi kugenda twakira abanyempano bagiye batandukanye. Uyu munsi twigereye mu majyaruguru, ewana tuhasanga umusore umeze neza cyane ku gikote, bigaragara nk'aho imbeho. Meze bite? Shani, fresh. Ibintu ni fresh, twe nta vibe ufite. Ah, irahari, irahari. Irahari. Fu. Urabatamo. Byadanje. Nyine ko ndeba wagira ngo imbeho yakwishe kandi ndeba izuba ryavuye. Oya, nta ndobo mfite nyine tu. Ngatamo abafana tugitangira ikiganiro. Naje muri muzika. Amazi ngo naho wagera uri toto. Gusa ndi toto kuri face ano, diyanga muri mind, nubwo ndi umwana muri iyi njyana, nzanaba umwami muri iyi njyana, ja muri iyi njyana, yeah. Injira ndi mano, Imana nayo iramfasha, manuka like a boss, abantu bose barabikunda. 20. Four. Imyaka ingahe? Eshanu. Ine. Eshanu. Eshanu nizo. Eshanu irashize. Ubu se niki uje guhindura muri sosiyete ya music cyangwa entertainment? Ikintu nje guhindura, keka nyine ikintu nje guhindura, njyewe nyine buriya mbaga nshaka kugira nkora ibintu nyine byiza birenze, birenze, abafana bankunde, nubwo nyine hariho abagiraga ishari, ariko nyine abagira amashari tubashire ku ruhande nyine. Bashyize ku ruhande. Four. Ewana ni abantu bari kuguca intege se? Ntago babura, barahari benshi cyane. Barahari benshi cyane. Ewana batema ingoma, ubabwira ati: "Ewana mutuze, ndaje." Tuze, ndaje. Imana y'imihanda. Ewe we. Ngaho batema Imana imihanda. Fasha mve muri uyu mwanda. Nyine, mpamvu ndirimbye kano, uriya mfana Kenny byadanje. Uramufana? Ndamufana, ariko nyine nubwo indirimbo ze zose ntazizi neza, ariko nyine uri kumva nk'umufana we ntonabura akantu ushyiramo mu ndirimbo. Hari n'akaririmbo namutekereza cyane. Gashyireho, gashyireho. Je, muri ubu buzima jani wowe uncira inzira, ukamenya uko ndabaho, oh no, uko ndabaho. Imana y'imihanda ducira inzira, buri uko mbyutse urabizi ngenda pfukama ngasubira ku gasima, ukancira inzira. Aho viye na mere bakomanaga nibwo nafashe step one ninjira imihanda. Undemera ibitangaza, uncira inzira, ndabigushimiye. Amarira narize nzi ko nzayahanagurwa, nizeye ko imifungo izaza, ndarahiye sinzatuza na rimwe mu gihe ngihumeka, sitarudi inyuma. Abanzi banjye bo baba bapanga kudeta, njye nizera ko isi izame. Ubonye amahirwe yo guhura na Kenny wanyu, mugahura cyangwa mugahura vis-à-vis, ijambo bamubwira rya mbere ni? Njye ijambo rya mbere namubwira, nyine buriya ndamufana bya danger, sibyo? Njye ikintu nahita musaba, kubera nyine wenda ari hejuru yanjye, njye nyine nibwo ndi kuzamuka gake gake. Oya, ntabwo uri kuzamuka, ubwo wagezeyo. Nagezeyo. Ikintu njye namusaba Welcome muri music, kuko uko ubiririmba n'uko ubikora, sha ndabona ari ibintu byiza cyane. Fu. Ahubwo urashaka kuzuza arena, izo nzozi ntabwo ugize urota se? Oya, izo zo ntabwo zinzagamo. Ntabwo ziguzamo? Nta None se Kenny nyine turamuzi, ari ni umuhanzi mwiza cyane umaze kumenyekana, imana y'imihanda nk'uko wagiye ubivuga. Byanga byakunda ufite indirimbo zingahe umaze kwandika ku giti cyawe, uvuga ati: "Izi ndirimbo ni izanjye, ewana mu minsi iri imbere zirajya hanze," cyangwa zimwe zagiye hanze, ni zingahe? Mfite indirimbo zitarenga 3. Eshatu, ariko bigaragara ko ari izagiye hanze. Oya, ntabwo ari zose. Ibiri ziri muri studio, indi nayo ishize hanze. Indi wayishyize hanze bayita ngo iki? Bayita Inzira. Inzira, murabyumva, Inzira. Bayisanga hese aka kanyara? Nk'umuntu udukurikiye aka kanya ngahita kava kuri iki kiganiro ati reka njye kuri uwo mwana uririmba Inzira, bayisanga? Wayisanga kuri YouTube nyine tu. YouTube. Gasearchingamo Kora Vibe. Kuri Vibe. Ah, indirimbo ni Inzira by Jiro. By Jiro. Murabyumva, YouTube wasearchinga Kora Vibe, indirimbo bayita Inzira, irimo ubutumwa bwiza cyane. Gira ubutumwa uha Abanyarwanda, urumva, n'abafana bagukurikiye aka kanya, hanyuma dusoze ikiganiro. Ubutumwa bwiza nje nabaha nuko bafana banjye cyangwa n'abandi bose bankurikirana ambo nyine ni ugukurikira ibintu byanje nkora, uri kumva? Kandi nyine buriya nkunda abafana bya danger. Ukunda abafana? Ndabakunda bya danger nyine, kuko mpamvu mbakundaga nyine nibo bantera mood yo gukora yo nyine gukora music. Cyane. Yes, murabyumva, abafana ba Jiro, pushing subscribe, comment, like, ewana munakora share, dushyigikira impano ziri kuzamuka, ewana. YouTube Kora Vibe. Vibe. Nawe kuri ikiganiro, subscribe kuri Mbwira TV Show, twagezeho ibintu byiza cyane cyane. Ebana tamo abahungu, tunasoza ikiganiro. Tunasoza. Jeje. Jeje. Ngo rasta narakoze, cash ndazibona, abanzi baragwira basaze. I wanna do like a before. Ibaze ko ibyo nkora bibafasha, icyo nzi cyo nzakora bazaba bafana, yeah. Bazaba bafana kanyirobe yaramvunye, kandi burya ntibashona, bisaba amahi dukora make kanyicanganye bashone. Oya oya oya, windobera nukuri niga niwandebera, hari na bwana hari na seti iyanjye ihora mu bwonko, iturufu ituma nkatira iniga z'ubufuge, iturufu niyo ituma mbona n'uwo mufungo. Sawa sawa.